Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha nshuti bakunzi ba HPTV Rwanda, reka tubasuhuze twizere ko muri amahoro hirya no hino mu dukurikira muherereye. Hari abatwumva muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko hari namwe mutumva muri hanze yacyo. Mwese muraba agaciro kuko mwemeye kudukurikira hano. Nitwa Ruben Masengesho, bazaniye amakuru agezweho muri aya masaha. Ndaza kuvuga ko mu karere ka Kayonza babiri batekaga kanyanga baburanishijwe mu ruhame ndetse ngo bahita banakatirwa. Mu Burundi abanyeshuri 8 bakubise mugenzi wabo yenda gushiramo umwuka, naho Kinshasa ni muri Repubulika Demokarasi ya Kongo umusirikare w'iki gihugu arashe umunyanigeriya bapfa ngo umugore. Naho kandi ngo Trump yavuze ko Iran itazishyuza umuhora wa Hormuz, yavuze ko amato anyuramo atazigera yishyuzwa. Muri Espagne umugore wa minisitiri w'intebe yabujijwe gusohoka mu gihugu kubera ibyaha bya ruswa akurikiranweho. Turazwa biro kandi muri Mexique umwana w'imyaka 14 agiye guhabwa impamyabumenyi y'ikirenga. Birumvikana ko agiye kwihabwa akiri muto cyane. Izo nizo ngingo tujye kwakira amakuru yacu, reka mu mwanya muto tuze tuyarambura. Ni munyemere tuwatangire mu karere ka Kayonza tubabwire ko babiri bategaga kanyanga baburanishijwe mu ruhame bahita banakatirwa. Urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare rwaburanishije mu ruhame abaturage babiri bo mu karere ka Kayonza baguwe gitumo batetse kanyanga, ruhita runabakatira, aho umwe yakatiwe gufunga imyaka 3 undi akatirwa gufunga imyaka 7. Urubanza rwabereye ku kibuga cy'umupira w'amaguru cya Gasarabwayi mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Mwiri mu karere ka Kayonza. Ababuranishijwe mu ruhame ni Nibenda Jean Damascene na Nyirabakunzi Elina waburanye ari hanze ariko akaba atitabye urukiko. Bashinjwa icyaha cy'ubufatanyacyaha mu guteka ikiyobyabwenge cya kanyanga. Tariki ya 14 Mata 2026 nibwo aba baturage batawe muri yombi aho batekeraga kanyanga mu rugo rwa Nyirabakunzi Elina. Uyu yaje gufungwa ariko azakurekurwa kuko yari atwite inda y'imvutsi. Nibenda yafatiwe mu cyuho atetse iyo kanyanga, aho yagaragaje ko ari ikiraka yari yahawe na Nyirabakunzi, aho ngo yari kumwishyura amafaranga 2,000 mu mafaranga y'u Rwanda. Yaburanye yemera icyaha ndetse anagisabira imbabazi, urukiko ruhita rwiherera. Nibenda akatirwa igifungo cy'imyaka 3 n'amezi 6 n'ihazabu ya miliyoni 2.5. Ni mu gihe Nyirabakunzi Elina waburanye adahari yakatiwe gufunga imyaka 7 n'ihazabu ya miliyoni 5 amafaranga y'u Rwanda. Abaturage bishimiye ko uru rubanza rwaburanishijwe mu ruhame, aho bagaragaje ko bizagabanya abateka iki kiyobyabwenge cya kanyanga muri uyu mudugudu. Umuyobozi w'umudugudu wa Gasarabwayi Ndikubwimana Theophile yavuze ko bibabaje kuba muri uyu mudugudu hakiri kanyanga. Yavuze ko nta cyumweru cyashira batamennye iki kiyobyabwenge, agaragaza ko ababikora bashyiraho abakozi babikorera kandi ahantu hiherereye mu bipangu ku buryo utapfa kubimenya. Umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Kayonza Hategekimana Fred yasabye abaturage gutangira amakuru ku gihe, bibutsa ko kurwanya kanyanga n'ibindi biyobyabwenge ari inshingano ya buri wese. Yasabye ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kuba maso bukagenzura aho bakeka gutekera kanyanga hose, kuko iri mu biyobyabwenge bikomeje kwica benshi. Abaturage basomewe urutonde rwa bamwe mu bakekwaho guteka kanyanga basabwa kwisubiraho. Naho mu Burundi abanyeshuri 8 bakubise mugenzi wabo yenda gushiramo umwuka. Abanyeshuri biga mu mashami atandukanye muri Lycée de Gitega mu gihugu cy'u Burundi muri iki cyumweru birukanywe burundu nyuma yo gushinjwa gushinga umutwe bagabye igitero ku muyobozi w'abanyeshuri bukamukubita bugambiriye kumwica, ariko kubw'amahirwe akarokoka. Abanyeshuri 8 bigaga mu ishuri ryisumbuye rya Lycée de Gitega birukanywe burundu nyuma yo gushinjwa kugira uruhare mu gikorwa cyo gukubita no gukora ibikorwa by'urugomo bakoreye mugenzi wabo wari uhagarariye abanyeshuri, nk'uko tubikesha Jimri Magazine.
Iki cyemezo cyo kubirukana cyafashwe kwa 16 Kamena 2026 nyuma y'iperereza ryakozwe ku byabaye mu ijoro ryo kuwa 10 Kamena 2026 aho abo banyeshuri bakubise mugenzi wabo bikomeye, ndetse bikavuga ko bari barakoze agatsiko k'abanyeshuri bari bafite umugambi wo kugirira nabi umuyobozi w'abanyeshuri wa Lycée de Gitega. Bivugwa ko abo banyeshuri babanje kuzimya amatara yose mu icumbi uwo mugenzi wabo araramo mbere yo kumugabaho igitero cyari kigamije kumuhitana, ariko uwo mugambi ukaburizwamo. Amakuru atangwa n'abanyeshuri avuga ko abo 8 bari bakoze agatsiko biyita Rich Real Gang. Nyuma yo gukora iperereza byagaragaye ko agatsiko k'abo banyeshuri kari gafite umugambi wo kugirira nabi uwo munyeshuri. Inama y'ubutegetsi y'iryo shuri yahise ifata icyemezo cyo kwirukana burundu abo banyeshuri 8. Dukomereze i Kinshasa, ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umusirikare w'iki gihugu yishe arashe umunyanigeriya bapfa umugore. Ku muhanda witiriwe Kasavubu i Kinshasa, umusirikare wa Kongo yishe umugabo w'umunyanigeriya amurashe. Harakekwa ko bapfuye umugore. Kuwa gatandatu tariki 20 Kamena 2026 hagana saa 2 za mu gitondo nibwo ku muhanda wa Ikeremba werekeza Igambera muri komine ya Kasavubu umusirikare yarashe umusore ukomoka muri Nigeria ahita apfa. Umwe mu babibonye wabajijwe yavuze ko uriya muntu yarasiwe ahakorerwa imirimo y'ubwubatsi, aho yakoreraga umuvandimwe we wamuzanye i Kinshasa amuvanye muri Nigeria. Mu buryo butunguranye uriya musore yarashwe isasu mu mutwe, aho umutangabuhamya wabibonye avuga ko nta makimbirane yabanjirije ubwo bwicanyi bwakozwe n'umusirikare wari unambaye imyambaro ya gisirikare. Uyu watanze amakuru avuga ko uriya warashwe yari umuntu utuje kandi ukunda gusetsa. Nyuma ngo uwo musirikare yaje gukangisha intwaro abari aho, anayitunga umumotari amutegeka kumutwara amuvanaho. Uyu mutangabuhamya avuga ko utabaza bitakunze kubera umujinya umusirikare yagaragaje kugira ngo abashe kuvaho atagiriwe nabi n'abaturage bashakaga kwihorera. Andi makuru avuga ko amakimbirane yaturutse ku ifuhe uriya musirikare urinda koroneri utuye muri kariya gace ngo yaba yaragiranye amakimbirane n'uriya munyanigeriya biturutse ku mugore. Mu rwego rwo gushyigikira mugenzi wabo, abacuruzi bakomoka muri Nigeria ngo ntibacuruje mu rwego rwo gusaba inzego za leta ya Kongo kugeza uwakoze buriya bwicanyi imbere y'ubutabera. Reka dukomereze kuri inkuru ivuga yuko Trump yavuze ko Iran itazishyuza imisoro ku bwato bunyura muri Hormuz. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yatangaje ko nta misoro yo kunyura mu nzira ya Hormuz izishyuzwa ubwato n'ibicuruzwa bihanyura mu minsi 60 y'agahenge Amerika yemeranyijweho na Iran. Trump yavuze ko igihe uyu musoro wajyaho ari igihe Amerika yawushyiraho mu gihe ibiganiro by'amahoro byananirana. Trump yanditse ku rubuga rwe rwa Truth Social agira ati nta misoro izishyurwa mu nzira ya Hormuz mu gihe cy'iminsi 60 y'agahenge, kandi nta n'imisoro izaba iriho nyuma y'icyo gihe, uretse gusa igihe yashyirwaho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe amasezerano yaba atagezweho. Ibi bije mu gihe hari ibiganiro hagati ya Amerika na Iran bigamije guhagarika intambara burundu, nubwo intambara ya Israel na Liban ishobora kubikoma mu nkokora. Reka dukomereze muri Espagne tubabwire ko umugore wa Minisitiri w'Intebe yabujijwe gusohoka mu gihugu kubera ibyaha bya ruswa akurikiranyweho. Umugore wa Minisitiri w'Intebe wa Espagne Begona Gomez yategetswe kujya yitaba urukiko mu gihe akurikiranyweho ibyaha bya ruswa ndetse abuzwa kuva mu gihugu. Gomez akurikiranyweho gukoresha umwanya afite nk'umugore wa Minisitiri w'Intebe Pedro Sanchez kugira ngo hafashe ibigo bimwe kubona amasoko binyuranyije n'amategeko. Cyakora we ahakana ibyo aregwa akavuga ko nta makosa yakoze. Kwa 20 Kamena 2026 umucamanza ugenza ibyaha Juana Carlos Reynado yategetse Gomez gutanga pasiporo ye amubuza gusohoka muri Espagne
ndetse amusaba kujya yitaba urukiko kabiri mu kwezi. Iki kibazo kiri mu ruhererekane rw'amadosiye ya ruswa maze igihe akurikiranwa muri Espagne, akaba akomeje gushyira igitutu kuri Sanchez n'ishyaka rye rya gisosiyaliste. Abandi bantu be ba hafi barimo bamwe mu bayobozi bakuru b'ishyaka rye ndetse n'uwahoze ari minisitiri w'ubwikorezi nabo bari gukorwaho iperereza ku birego birimo kwakira indonke mu masoko ya leta. Nubwo Sanchez ubwe nta cyaha aregwa, yavuze ko ibi birego biri mu mugambi wa politiki ugamije kumuhirika ku butegetsi. Umwana w'imyaka 14 agiye guhabwa impamyabumenyi y'ikirenga. Mu gihe abana benshi bari hagati y'imyaka 6 n'10 usanga baba bakiri mu mashuri abanza biga gusoma, kwandika no kubara, umwana w'umukobwa umwe ukomoka muri Mexique we ntiyigeze agira umwanya wo kunyura muri ibyo byiciro kubera ubwenge budasanzwe afite. Uyu mwana w'umukobwa yitwa Adahara Perez Sanchez, yavutse mu 2011 amaze kwamamara ku rwego mpuzamahanga kubera ubwenge budasanzwe afite, aho bivugwa ko igipimo cyangwa se ikigero cy'ubwo afite kigera ku 162 kikaba kirenze cyane igipimo cy'abantu benshi, aho ubushakashatsi buvuga ko kiba kiri ku 100. Mu gihe abana bagenzi be baba bakiri mu ntangiriro z'urugendo rw'uburezi bataragera ku rwego rwo gusobanukirwa amasomo akomeye, Adahara we yasoje amashuri abanza afite imyaka 3 gusa, arangiza ayisumbuye mu gihe gito cyane mbere yo kujya muri kaminuza. Uyu mwana w'umuhanga yamaze kubona impamyabumenyi 2 mu bijyanye na engineering, harimo iya systems engineering n'iya industrial engineering, ndetse akaba yaranakomeje amasomo ye mu rwego rwa masters mu mibare akiri muto cyane. Uyu mwana igipimo cy'ubwenge afite bivugwa ko kiri hejuru kurusha icya bamwe mu bahanga bakomeye babayeho mu mateka nka Albert Einstein na Stephen Hawking, aho ibi byatumye afatwa nk'umwana w'umuhanga udasanzwe mu bijyanye na siyansi n'ikoranabuhanga. Nubwo yagaragaje impano idasanzwe mu bwana bwe, yahuye n'ibibazo by'ubuzima. Nyina wa Adahara, Mary Sanchez, yavuze ko afite imyaka 3 yigeze kugira uburwayi bwa autisme, ibintu byatumye agorwa no kubana n'abandi bana ndetse bituma ahura n'itotezwa ku ishuri. Nyina avuga ko nyuma yo gusanga uyu mwana afite igipimo cy'ubwenge kiri hejuru, byatumye ahabwa uburyo bwihariye bwo kwiga. Kubera ubwenge buhambaye uyu mwana afite, yarangije amashuri abanza afite imyaka 3 gusa, akomereza mu mashuri yisumbuye ndetse agera no ku rwego rwa kaminuza akiri muto cyane. Uyu mwana w'umuhanga afite inzozi zikomeye zo kuzakorera ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iby'isanzure NASA no kujya mu isanzure, aho yifuza kuzagira uruhare mu bushakashatsi mu by'isanzure ndetse no ku mibumbe nka Mars. Kuri ubu uyu mwana afatwa nk'icyitegererezo ku bana benshi, cyane cyane abafite ibibazo byihariye, agaragaza ko ubushobozi n'inzozi bidakwiye guhagarikwa n'imbogamizi z'ubuzima. Ni ntaha dusoje amakuru yaragezweho muri kino gitondo. Tubashimira kwa mukomeza kubana natwe. Nge nitwa Ruben Masengesho, mugire umunsi mwiza.